Mbere yuko ufata telefone yawe ubyutse, banza urebe uwo muri kumwe, mugenzi wawe, umubwire uti: "Mbese chéri, waramutse? Waramutse neza?" Hamagara inshuti zawe, abavandimwe bawe. Niba ufite mama wawe cyangwa papa wawe, muhamagare, umusuhuze, umubaze uti: "Mbese mama cyangwa papa, waramutse neza? Umeze neza?" Mbere y'uko ufata telefone ujya kuri social media, ujya kureba abantu bari kure y'isi badashobora kukuba no hafi cya gihe utsikiye, ugize ikibazo, utsikiye, uguye, banza urebe ba bandi bakuba hafi, abawe, inshuti zawe zishobora kukugoboka igihe wagize ikibazo, zishobora kukwegura wananiwe kubyuka, ari bo ubanza ubaza uti: "Mbese mwaramutse? Muri amahoro?" Ubanze ubasuhuze.